Bakristu, bavandimwe, nshuti za Radio Maria Rwanda, twongeye kugaruka muri studio turi abaseminari bane bo mu iseminari ya Nyakibanda, bibumbiye hamwe mu rugaga rwa Mutagatifu Paulo mu ishami ry'ukwemera n'umuco. Njyewe nitwa Diakoni Jean d'Amour Benimana, niga mu mwaka wa kane wa teolojiya, ni umudiakoni wa Diyosezi Gatolika ya Ruhengeri. Hano muri studio za Radio Maria Rwanda ni kumwe na bagenzi banje batatu, reka nabo babibwire. Nitwa Graciane Kwihangana, ndi umufaratiri wa Diyosezi ya Ruhengeri, niga mu mwaka wa gatatu wa teolojiya. Nitwa Fratiri Juvenal Nzirorera, ndi umufaratiri wa Diyosezi ya Gikongoro, niga mu mwaka wa gatatu wa teolojiya. Nitwa Fratiri Cassien Kubwimana, ndi umufaratiri wa Diyosezi Gatolika ya Kibungo, niga mu mwaka wa gatatu wa teolojiya. Nk'uko twabibasezeranyije, tugiye kubagezaho igice cya kabiri cy'ikiganiro twatangiye ubushize, gifite insanganyamatsiko igira itukaristiya n'uburyo bukwiye bwo kuyihabwa. Muri iki gice cya kabiri tugiye kuganira ku byiza dukesha guhabwa ukaristiya ndetse na bimwe mu bitangaza by'ukaristiya byabayeho. Fratiri Graciane, rero ndagira ngo mbahe umwanya mutangire mutubwira ku byiza dukesha guhabwa ukaristiya. Murakoze. Bakristu, bavandimwe, bakunzi ba Yezu Kristu, inshuti za Radio Maria Rwanda, muduteze amatwi. Nk'uko tubisanga mu gitabo cyitwa Ibyiza by'amasakramentu, cyanditswe na Padiri Gilbert Biziyaremye, kuva kuri paje ya 63 kugeza kuri paje ya 66, ibyiza dukesha guhabwa ukaristiya ni birindwi. Ngiye kubabwira bibiri muri byo. Mugenzi wanjye Fratri Cassian arababwira ibindi bibiri, hanyuma Fratri Juvenal ababwire ibyiza bitatu dukesha guhabwa ukaristiya biri buze kuba bisigaye. Icyiza cya mbere dukesha guhabwa ukaristiya ni ukunga ubumwe na Yezu Kristu duhabwa. Byumvikane ko ukaristiya iduha kunga ubumwe na Yezu Kristu. Akamaro k'ingenzi ko guhabwa Yezu mu Ukaristiya ni ukunga ubumwe nyakuri na Yezu Kristu duhabwa muri iryo sakramentu. Guhabwa Kristu byongera ubumwe bwacu nawe. Aha ngaha nibutse ibyo nasomye mu minsi yashize mu gitabo cyitwa De Profondeur de nos Cœurs, cyanditswe na Cardinal Robert Sara afatanyije na nyirubutungane Papa Benedigito wa 16. Muri icyo gitabo hari aho Cardinal Robert Sara yanditse ko rimwe mu masengesho akunda gutura Imana ari iri ngiri: Ne permets pas que je sois séparé de toi. Tugenekereje mu Kinyarwanda, Nyagasani Yezu, ntuzareke ntandukana nawe. Mu yandi magambo, Nyagasani Yezu, urandinde ikintu cyose cyantandukanye nawe. Ndahamya ntashidikanya ko iyo Cardinal Robert Sara atura Imana iryo sengesho, aba yifuza kunga ubumwe na Yezu Kristu. Ubwo bumwe dukesha guhabwa ukaristiya. Isakramentu ry'ukaristiya ntiriduha gusa kunga ubumwe na Yezu, ahubwo rinadukomezamo ubugingo bw'Imana.
kugira ngo turusheho kurangiza neza ubutumwa bwacu mu bantu. Nyagasani Yezu yaravuze ati, urya umubiri wanjye akanywa n'amaraso yanjye angumamo nanjye nkamugumamo. Ibyo tubisanga mu Ivanjiri uko yanditswe na Mutagatifu Yohani, umutwe wa gatandatu, umurongo wa 56. Umuntu wese, umukristu wese, uhabwa Yezu Kristu, abaho ku bwe. Nitwibuke ko Yezu yavuze ati, mbese nk'uko data wantumye ariho, nanjye nkabaho ku bwa data, bityo undya wese azabaho ku bwanjye. Ibyo tubisanga mu Ivanjiri uko yanditswe na Mutagatifu Yohani, umutwe wa gatandatu, umurongo wa 57. Kunga ubumwe na Kristu iyo duhawe Ukaristiya bituganisha ku guhinduka tugasa nk'uwo duhabwa. Nk'uko ifunguro risanzwe rifite icyo rimarira umubiri wacu, Ukaristiya duhabwa yo ikimarira ubuzima bwa roho ku buryo butangaje. Icyiza cya kabiri dukesha guhabwa Ukaristiya ntagatifu ni uko Ukaristiya ari injishi y'ubumwe bw'abasangira. Ni ukuvuga ko igitambo cy'Ukaristiya cya Kristu kiduhuriza mu bumwe, nk'uko tubisanga mu ibaruwa Mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyefezi umutwe wa kabiri, umurongo wa 11 kugeza ku murongo wa 19. Mu misa duhuzwa n'ijambo ry'Imana. Iyo tumaze kuzirikana iryo jambo ry'Imana, Yezu Kristu aduhuriza ku meza amwe, ku meza amatagatifu. Kuri ayo meza duhabwa Ukaristiya maze tukunga ubumwe na Yezu Kristu. Ukaristiya irema ubumwe bw'abemera, irema kandi Kiliziya, ikanaduha kunga ubumwe n'abavandimwe bacu. Niyo mpamvu twahamya ko Ukaristiya ari ikimenyetso cy'ubumwe buranga abagize umuryango umwe ari wo Kiliziya. Igihe cyose dutura igitambo cy'Ukaristiya mu isengesho rikuru ry'Ukaristiya, dusaba Imana Data ku bwa Roho Mutagatifu ngo aduhe kunga ubumwe nk'abavandimwe basangira umubiri n'amaraso bya Kristu, umusasaridoti mu isengesho rikuru ry'Ukaristiya rya kabiri asaba Imana Data agira ati, turakwinginze twiyoroheje ngo twebwe abasangira umubiri n'amaraso bya Kristu, Roho Mutagatifu aduhuze twunga ubumwe. Naho mu isengesho rikuru ry'Ukaristiya rya gatatu, umusasaridoti ni ukuvuga umwepiskopi cyangwa se umupadiri asaba Imana agira ati, niduhemburwa n'umubiri n'amaraso by'umwana wawe bikadusenderezamo Roho we Mutagatifu, uduhe guhinduka umubiri umwe n'umutima umwe muri Kristo. Ukaristiya rero ni sakramentu ry'ubumwe kuko iduha guhinduka umubiri umwe n'umutima umwe n'uwo duhabwa. Uwo duhabwa akaba ari nawe uduha kunga ubumwe n'abavandimwe bacu. Muri Yezu Kristu twese turi abavandimwe. Abahabwa Ukaristiya bunze ubumwe buhamye na Kristu bibabera n'intandaro cyangwa se n'isoko yo kurushaho kunga ubumwe hagati yabo ubwabo. Kubera iyo mpamvu Kristu abungabunga ubumwe bw'abavandimwe be ari bo twebwe cyangwa se ari bo Abakristu. Byongeye kandi iyo duhabwa Ukaristiya, Yezu Kristu atwunga n'abandi Bakristu bose mu mubiri umwe ari wo Kiliziya ye ntagatifu.
guhabwa Yesu mu Ukaristiya bivugurura, bikomeza kandi bigashimangira uko kuba ingingo za Kiliziya byabaye ku bwa batisimu. Murabizi ko batisimu itwinjiza mu muryango w'Imana, mu muryango w'abana b'Imana, bityo tugahinduka ingingo za Kiliziya. Muri batisimu twahamagariwe kuba umubiri umwe, nkuko tubisanga mu ibaruwa ya mbere Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyakorinti, umutwe wa 12 umurongo wa 13. Ukaristiya inonosora uwo muhamagaro wacu. Pawulo Mutagatifu atwibutsa ko inkongoro y'umugisha tunyweraho dushimira Imana ari ugusangira amaraso ya Kristo. Kubera ko uwo mugati ari umwe, nubwo twebwe turi benshi tugizwe n'umubiri umwe, kuko twese nyine duhujwe n'umugati umwe. Kubera ko umugati ari umwe, nubwo twebwe turi benshi tugizwe n'umubiri umwe, kuko twese nyine duhujwe n'umugati umwe. Ibyo tubisanga mu ibaruwa ya mbere Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyakorinti, umutwe wa 10 umurongo wa 16 kugeza ku wa 17. Umuntu rero uhabwa Ukaristiya, umukristu uhabwa Ukaristiya, agomba guhora azirikana kuri ubwo bumwe afitanye n'abavandimwe basangira umubiri n'amaraso bya Kristo. Ndahamya ko ubwo bumwe busumba kure cyane ubw'abasangiye isano y'amaraso. Abakristo bavandimwe, maze kubabwira ko Ukaristiya iduha kunga ubumwe na Yesu Kristo, kandi ko ari injishi y'ubumwe bw'abasangira umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo. Ariko nk'uko nabibabwiye, hari n'ibindi byiza dukesha guhabwa Ukaristiya. Niyo mpamvu ngira ngo mpumwanya mugenzi wanjye Fratri Kasiani akomereze aho naringeze, hanyuma atubwire ibindi byiza bibiri dukesha guhabwa Ukaristiya. Nkomereje aho Fratri Kasiani yaragejeje mu kumva neza ibyiza dukesha guhabwa Ukaristiya. Ukaristiya kandi nanone ni ikimenyetso cy'urukundo. Ukaristiya ni urukundo rw'Imana mu bantu, kuko twereka igitambo cy'urukundo bihebuje Yesu Kristo yagiriye abantu. Ntawagira urukundo rurenze urw'uwitangira inshuti ze, nk'uko tubibona mu Ivanjili ya Mutagatifu Yohani, umutwe wa 15 umurongo wa 13. Mu Ukaristiya duhabwa Yesu urukundo. Urwo rukundo ni rwo murage Yesu yadusigiye. Niko rukundo niwo murage yasigiye abe igihe agira ati ngira itegeko mbahaye, nimujye mukundana nk'uko nabakunze. Nk'uko tubisanga mu Ivanjili ya Mutagatifu Yohani umutwe wa 15 umurongo wa 12. Iby'urwo rukundo rukunda bose dusanga mu isakaramentu ry'Ukaristiya bishingiye ku magambo Nyagasani yavuze igihe ashyiraho iryo sakaramentu. Ntiyavuze gusa ngo uyu ni umubiri wanjye, aya ni amaraso yanjye ngo ahagarariraho, ahubwo yarongeye atubatangiwe n'amaraso ameniwe imbaga, nk'uko tubibona mu Ivanjili ya Mutagatifu Luka umutwe wa 22 umurongo wa 19 kugeza kwa 20. Mu Ukaristiya rero duhabwa urukundo, ifunguro ritanga ubugingo. Urwo rukundo ni urwo Yesu yaturaze gukunda nk'uko yadukunze, nk'uko tubibona mu Ivanjili ya Mutagatifu Yohani umutwe wa 15 umurongo wa 12. Urwo rukundo kandi nirwo rugaragaza ko dukunda Yesu wadukunze mbere, tukaba turi ijambo rye, bityo tugakundwa na Data. Yesu ati umuntu unkunda azubaha ijambo ryanjye, Data aza
azamukunda maze amutuziwe aze tubane. Tubisanga mu Ivanjili ya Yohani umutwe wa 14 umurongo wa 23. Ibindi byiza byo guhabwa ukaristiya kandi tubona mu ukaristiya kwituma dutandukana n'icyaha. Ukaristiya dutandukanya n'icyaha kandi ikaducubyamo irari ry'ibyaha. Umubiri wa Kristo dusangira ni umubiri wadutangiwe. Amaraso ye tunywa ni amaraso yamenewe benshi ngo babarirwe ibyaha. Ni nayo mpamvu ukaristiya idashobora kutwungwa na Kristo tutabanje kwanga ibyaha twakoze no kwirinda kongera gucumura. Mutagatifu Ambroise niwe ubivuga akagira ati: igihe cyose duhabwa ukaristiya tuba twamamaza urupfu rwa Nyagasani. Ibyo byose kandi tukabisanga mu ibaruwa ya Mutagatifu Paulo yandikiye Abanyakorinti umutwe wa 11 umurongo wa 26. Ibyo twamamaza igihe cyose twamamaza urupfu rwa Nyagasani tuba twamamaza n'ibabarirwa ry'ibyaha. Igihe cyose amaraso ye amenwe abamenewe kugira ngo abantu babarirwe ibyaha. Ngomba rero kumuhabwa buri gihe kugira ngo mbabarire ibyaha iteka. Ibyo udahwema gucumura ngomba kubabarirwa iteka. Inama nkuru ya Kiliziya yabereye Italanyi itwigisha ko ibitunga umubiri bibereyeho kusubiza imbaraga batakaje. Ukaristiya nayo ikomeza urukundo rugenda rukendera mu mibereho ya buri munsi. Urwo rukundo ruhoraho rukiza ibyaha bitoya. Mu gitabo cy'Umukristu babitubwira neza ku ipaji 394. Iyo Kristo rero atwihaye atubyutsamo urukundo kandi agatuma dushobora kwitandukanya n'ibiduhambira ku by'isi tugashinga imizi muri we. Kuko urwo rukundo rero ukaristiya dukongezamo kandi ikaturinda kwitandukanya na Kristo dukora ibyaha bikomeye, bityo ikadufasha kurushaho kugira uruhare ku bugingo bwa Kristo no kujya mbere mu bucuti bwacu nawe. Ariko rero tubyumve neza, ukaristiya ntigenewe kubabarira ibyaha kuko ibyo bikorwa mu isakramentu rya penitensiya. Ukaristiya ihabwa abunze ubumwe na Kristo ndetse na Kiliziya batitandukanyije kubera icyaha gikomeye. Fratri Cassiani amaze kutubwira ko ukaristiya ari ikimenyetso cy'urukundo kandi kituma dutandukana n'icyaha. Kugeza ubu rero tumaze kumva cyangwa se gusobanukirwa ibyiza bine dukesha guhabwa ukaristiya ntagatifu. Icya mbere twabonye ni uko ukaristiya iduha kunga ubumwe na Yesu Kristo. Icya kabiri ni uko ukaristiya ari injishi y'ubumwe bw'abasangira umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo. Icya gatatu ni uko ukaristiya ari ikimenyetso cy'urukundo. Icya kane ni uko ukaristiya ituma dutandukana n'icyaha. Kuko nabibabwiye rero, ibyiza dukesha guhabwa ukaristiya ni birindwi. Ubwo murabyumva ko hasigaye ibitatu tutarakomozaho cyangwa se tutaraganiraho. Niyo mpamvu ngira ngo mu mwanya mugenzi wacu Fratri Juvenal atubwire ibyo byiza bitatu dukesha guhabwa ukaristiya bisigaye. Bakristu bavandimwe, nshuti za Radio Maria Rwanda, ukaristiya ituma twitangira abakene. Mu karistiya duhabwa Kristu watwitangiye. Iryo sakaramentu rituma natwe tubasha kwitangira abavandimwe bacu, cyane cyane abakene, kugira ngo duhabwe mu kuri umubiri n'amaraso bya Kristo wadutangiwe. Tugomba kumenyera Kristo mu bakene, abavandimwe be, nk'uko tubisanga mu Ivanjili ko yanditswe na Mutagatifu Matayo umutwe wa 25 umurongo wa 40. Mutagatifu Yohani Krisostomu abishimangira muri aya magambo agira ati: wanyoye ku maraso ya Nyagasani, none ntumenya n'umuvandimwe wawe. Uratesha agaciro ayo meza
Niba ubona ko udakwiye gusangira ifunguro ryawe n'ukwiye kugira uruhare kuri ayo meza. Imana yakubabariye ibyaha byawe maze igutumira kuri ayo meza, none dore nturaba umunyambabazi. Ibyo mu by'ukuri ni ibyo Mutagatifu Yohani Krisostomu yadusobanuriye atwumvisha neza ko Ukaristiya ituma twitangira abakene. Ukaristiya kandi ni isoko y'amahoro akomoka ku Mana. Bavandimwe, Kristo duhabwa mu Ukaristiya niwe mahoro yacu. Bityo rero, Ukaristiya ni isoko y'amahoro akomoka ku Mana. Niyo mpamvu mbere yo guhabwa Ukaristiya abakristu babanza kwifurizanya mu mahoro, na nyuma ya misa padiri cyangwa se umudiyakoni yifuriza abayijemo gutaha mu mahoro. Nimugende kandi mugumane na Kristu we mahoro, rukundo, bumwe bwacu. Ukaristiya kandi ni ifunguro ry'ubugingo bw'iteka. Bakristu bavandimwe, mu Ukaristiya duhabwa ubuzima bw'Imana. Ukaristiya rero ni ingwate y'ubuzima buzaza, itubibamo imbuto y'ubuzima bw'iteka. Mu ivanjiri ko yanditswe na Mutagatifu Yohani umutwe wa gatandatu umurongo wa 50 kugeza ku wa 51, Yesu aragira ati, "Nguyu umugati wamanutse mu ijuru kugira ngo uwuriye wese ye kuzapfa. Nijye mugati muzima wamanutse mu ijuru, buryo uwo mugati azabaho iteka, kandi umugati nzatanga n'umubiri wanjye kugira ngo isi igire ubugingo." Kiliziya rero izi neza ko Nyagasani aza mu Ukaristiya ye, akaba ari rwagati muri twe. Nyamara uko kubana natwe ntikugaragarira amaso yacu. Ngiyo impamvu duhimbaza Ukaristiya dutegereje amizero mahire n'ukuza k'Umukiza wacu Yesu Kristu. Tugasaba Imana Data ngo idusenderezemo ikuzo ryayo mu ngoma yayo iteka ryose, igihe izahanagura icyitwa amarira cyose ku maso yacu. Bavandimwe, icyo gihe ubwo tuzaba turangamiye Imana imbona nkubone, tuzasa nayo iteka ryose, kandi tuzayisingiza ubuziraherezo ku bwa Kristo nyine Umwami wacu. Muri icyo cyizere gikomeye cy'ijuru rishya n'isi nshya, aho ubutungane buzatura, nta gihamya cyangwa ikimenyetso kindi kigaragara kurusha Ukaristiya. Buri gihe uko Ukaristiya ihimbajwe, igikorwa cy'umukiro wacu kirakomeza, kandi nk'uko Mutagatifu Inyasi wa Antiyokiya abivuga, tumanyura uwo mugati ari wo muti n'urukingo biganza urupfu, ugatuma tubaho ubuziraherezo muri Yesu Kristo. Niba ari uko rero nyine Ukaristiya iteye, natwe tukaba dukunda kuyihabwa, ndetse kenshi tutabikwiye, hari ibyo dusabwa ngo ibashe kutugirira akamaro, kandi ngo twikomezemo ibyo byiza iturongera. Reka rero mu by'ukuri tubirebere hamwe, ngo nk'uko twamaze kubirebera hamwe, navuga ko ibyiza by'Ukaristiya ni byinshi, ariko munyemerere mbe ndekeye aha ngaha. Murakoze. Murakoze cyane. Ndabashimiye uburyo ki mudusobanuriye imbuto dukesha Ukaristiya. Guhabwa Ukaristiya nibyo koko bituma twunga ubumwe. Nakwitiza amagambo y'indirimbo "Ni wowe udutunze" ya Padiri Faustine Nyombayire, umusaseridoti wa Diyosezi ya Byumba, akaba yaranambereye umurezi ubwo nigaga inozamitekerereze i Kabgayi. Ati, "Iranatubumbe mu kwemera, twizere ibizaza biruta ibi, dutere imbere mu rukundo." Guhabwa Ukaristiya rero bituma tubeshwaho na Yesu Kristo. Ukaristiya ituma dukunda uko Kristo adukunda. Gukunda uko yadukunze biraturushya, ariko Ukaristiya ibidufashamo. Bati, guhazwa bituma tuba ingingo. Nibyo koko, guhazwa umubiri wa Kristo bituma tuba ingingo zitajegajega za Kiliziya.
Yesu Kristo duhabwa ni ngombwa kumwemera. Hari indirimbo njya ndirimba njyamye cyangwa ngenda bagenzi banjye bajya babimbwira kagenekereze, ariko mu magambo y'Igifaransa iravuga iti sans te voir nous t'aimons, sans te voir nous croyons et nous exultons de joie Seigneur sur que tu nous sauves nous croyons en toi. Niyo tutakubona turagukunda, niyo tutakubona turakwemera, bigatuma dusabagizwa n'ibyishimo kuko tuba tuzi kuradukiza. Niyo mpamvu tugomba kukwemera. Mbaga y'Imana mukurikiye, mudukurikiranye muri studio za Radio Maria Rwanda, tumaze kumva ibisobanuro bihagije byatanzwe n'abafaratiri bagenzi banjye turi kumwe hano, aho batubwiraga ibyiza dukesha guhabwa Ukaristiya. Muri make rero, nshuti z'Imana, nshuti za Radio Maria Rwanda, mukuri iki kiganiro tumaze no kubona ko Ukaristiya iduha kunga ubumwe na Kristo, kandi ko ari injisho umwe bw'abasangira. Byongeye kandi Ukaristiya ni ikimenyetso cy'urukundo, kandi tuma dutandukana n'icyaha. Ntituma dutandukana n'icyaha gusa, ahubwo iranakidukiza. Ukaristiya ituma twitangira abakene, kuko na Yesu Kristo yihinduye umukene ubwo yihinduye umugati. Ukaristiya ni isoko y'amahoro akomoka ku Mana. Ukaristiya ni ifunguro ry'ubugingo bw'iteka. Burya njye mbona iyo turi mu gitambo cy'Ukaristiya tuba turi ku meza yo mu ijuru. Ibyo byose ni byiza, kandi tugomba kubisigasira no kubikomeraho. Abafaratiri rero ndabashimiye, ariko kugeza ubu hari ikintu batigeze bakomozaho namba, kandi ntekereza ko cyangirira akamaro ndetse n'abantu batari bakeye. Baseminari bavandimwe, se mwatubwira bimwe mu bitangaza by'Ukaristiya byaba byarabaye mu mateka? Ndagira ngo mbahe umwanya mukomeze mubidusobanurire. Nyakubahwa Diakoni, murakoze kuduha uyu mwanya utubwira abantu baduteze amatwi bimwe mu bitangaza by'Ukaristiya byabayeho mu mateka. Ibitangaza by'Ukaristiya ni ibintu bidasanzwe byabaye kuri Ukaristiya, cyangwa se ibintu bidasanzwe byabayeho kubera Ukaristiya, maze bifasha abantu benshi kwibonera n'amaso yabo ko Ukaristiya ari umubiri wa Yesu Kristo koko, kandi ko muri yo Yesu Kristo arimo rwose. Byongeye kandi ibyo bitangaza by'Ukaristiya byafashije abantu benshi gukomera mu kwemera, ari ababyiboneye biba ndetse n'abamenyeje ko byabayeho. Nizeye ko n'abakristo baduteze amatwi nibumva ibitangaza by'Ukaristiya tugiye kubabwira bari buze kurusha gukomera mu kwemera. Ngiye kubabwira ibitangaza bibiri muri make. Mugenzi wanjye Fratri Juvenal ari buze kubabwira ikindi, nyuma nanjye ndaza kongeraho icya kane, hanyuma turekeraho. Birumvikana ko ibyo bitangaza bine by'Ukaristiya turababwira njye na Fratri Juvenal atari byo byonyine byabayeho. Ibitangaza by'Ukaristiya byabayeho kandi bizwi neza, kandi byemewe na Kiliziya birenga 130. Abazagira amatsiko yo kumenya ibyo bitangaza byose by'Ukaristiya byabayeho kandi byemewe na Kiliziya, bazasoma igitabo cyitwa Les Miracles Eucharistiques cyanditswe na Sergio Meroni afatanyije na Cardinal Angelo Comastri. Bakristo bavandimwe, inshuti za Yesu Kristo mukurikiye iki kiganiro, igitangaza cy'Ukaristiya ngiye kubabwira ngiye guheraho cyabereye mu gihugu cy'Ubutaliyani ahantu hitwa Iranciano mu kinyejana cya 17. Muri icyo gihe umupadiri w'umumonaki yari ari guhimbaza Ukaristiya, ari gutura igitambo cya misa,
ariko ashidikanya ko Ukaristiya atari umubiri wa Yesu Kristo. Ni ukuvuga ko yashidikanyaga niba koko Ukaristiya ari umubiri wa Yesu Kristo cyangwa se niba atari byo. Igihe rero yari ari gutura igitambo cy'Ukaristiya, amaze kuvuga ya magambo ya consecration, ni ukuvuga amaze gusubiramo ya magambo Yesu Kristo ubwe yivugiye igihe yarema gukaristiya, uwo mupadiri w'umumonaki washidikanyaga yagiye kubona abona ukaristiya ihindutse inyama nzima n'amaraso ya Kristo ahinduka koko amaraso ya Kristo ku buryo bugaragarira amaso y'umubiri. Ibyo byabaye uwo musaseridoti yarabyiboneye n'abandi ba Kristo bari baje muri iyo misa barabyiboneye. Ntabwo ndababwira ibyakurikiyeho kubera yuko ndi kuvuga muri make, ahubwo reka mpite nkomerezaho babwire igitangaza cya kabiri nateguye kubabwira. Icyo gitangaza icyo cyabereye mu gihugu cya Argentine muri Arkidiyosezi ya Buenos Aires, cyabaye tariki 15 Kanama mu mwaka w'1996. Muri icyo gihe umukristu yari agiye guhazwa maze umusaseridoti amuha ukaristiya nk'uko biteganywa na kiliziya. Ariko kubera uburangare bwa wa mukristo wari ugiye guhazwa, ukaristiya yaguye hasi na wa mukristo ntiyayitoragura kuko yabonaga yanduye. Undi mukristo arabyitegereza maze kubera urukundo n'icyubahiro yari afitiye ukaristiya aca bugufi atoragura ya ukaristiya yaguye hasi nubwo yari yanduye, maze nyuma aza kubimenyesha padiri mukuru wa paruwase ibyo byabereyemo. Yitwa padiri Alejandro Pezzetti. Uwo musaseridoti yafashe iyukaristiya hanyuma ayishyira mu gikoresho cyabugenewe cyuzuye amazi meza, maze ayishyingura muri tabernakulu ategereje ko iyo ukaristiya yivanga n'amazi ngo iyonge, hanyuma aze kubishyira ahabugenewe nk'uko biteganywa n'amategeko ya Kiliziya Gatolika y'i Roma. Kuwa 26 Kanama, tabernakulo yarafunguwe kugira ngo ukaristiya ikurwe muri cya gikoresho yari yashyizwemo. Ariko baratunguwe bamaze kuyifungura kuko basanze ya ukaristiya itarivanga n'amazi, ni ukuvuga ko basanze ya ukaristiya itarayonga ahubwo yaravuye amaraso. Namwe nimutekereze ukaristiya bayishyize mu mazi tariki 15 Kanama. Nyuma y'iminsi 11 tariki 26 Kanama basanga ukaristiya itarayonga ahubwo yavuye amaraso. Ni igitangaza gikomeye cyane. Padiri Alejandro Pezzetti, padiri mukuru w'iyo paruwase ibyo byabereyemo, yahise yihutira kureba arikiyepiskopi wa Buenos Aires muri Argentine amumenyesha ibyabaye. Hanyuma hafatwa umwanzuro wo gukora ubushakashatsi ku byari byabaye. Abashakashatsi b'abahanga n'inzobere mu buvuzi bw'indwara z'umutima ndetse no mu kureba uturemangingo tugize umubiri wa muntu, bahise batangira imirimo kugeza igihe bamenye koko ibyabaye n'icyo byari bihatse.
Muri make ubushakashatsi bwakozwe bwagaragaje ko muri ya maraso yavuye kuri ya Ukaristiya hari harimo uturemangingo twera twitwa mu gifaransa globule blanc cyangwa se mu rurimi rw'icyongereza white blood cells. Ikindi ubwo bushakashatsi bwagaragaje nuko twaduce two kuri ya Ukaristiya yavuyemo amaraso basanze ari uturemangingo tw'umutima w'umuntu tugize umutsi witwa mu rurimi rw'Igifaransa myocarde uba mu gice cy'ibumoso bw'umutima ventricule gauche. Ibyombi babwiye muri make abazifuza kumenya ibirenze ibyo mwazasoma cya gitabo nababwiye cyangwa se mugashaka inkuru n'inyandiko byerekeye icyo gitangaza kuri interineti. Icyo gitangaza ni kidufashe kurushaho kwemera ko Ukaristiya ari umubiri muzima wa Yesu Kristo, ni kidufashe kurushaho kuyubaha no kwitwararika igihe tugiye guhazwa kugira ngo hatagira na kamwe mu gace k'umubiri wa nyagasani kagwa hasi. Muri uyu mwanya rero ni munyemerere dutega amatwi Fratri Juvenal Nzirorera atubwire ikindi gitangaza cy'Ukaristiya cyabayeho. Kuri iki kiganiro igitangaza cy'Ukaristiya ngiye kubabwira cyabereye i Ferrari mu gihugu cy'Ubutaliyani ku itariki ya 28 Werurwe 1971, ni ukuvuga ku munsi mukuru wa Pasika ahantu hitwa i Ferrari muri Bazilika yitiriwe Mutagatifu Maria Ivado. Muri icyo gihe Padiri Pierre de Verone akaba n'umuyobozi w'iyo bazilika yari gutura igitambo cya misa ya Pasika nyine, maze ubwo yamanyuraga Ukaristiya abona isoko y'amaraso adudubiza atumbagira ajya ku gisenge gito cyari hejuru ya ritari. Mu gihe ibyo byose byabaga ubwoba twakwita butagatifu uwo mupadiri wari uyoboye iyo misa ndetse no gutangara guhambaye nibyo byiganje muri iyo kiliziya. Imbaga nyamwinshi y'abantu ihamya ko yabonye Ukaristiya yari yahinduye ibara igasa n'amaraso ndetse ikanagira kuri yo ishusho y'umwana mutoya. Ibyo byahise bimenyeshwa Musenyeri Amato umwepiskopi wa Ferrari ndetse na Musenyeri Gerardo archiepiskopi wa Ravenne, maze abo batanga buhamya bavuga ibyo bari babonye muri aya magambo. Baragize bati twabonye amaraso atumbagira agana ku gisenge gito cyo hejuru ya ritari. Mu by'ukuri rero guhera ubwo iyo kiliziya yahise ihinduka hamwe mu hantu hakorerwa ingendo nyobokamana, maze ku itegeko ritanzwe n'igikomangoma Ercole wa mbere hemezwa ko guhera mu mwaka w'1495 iyo kiliziya bayagura ndetse bakanayivugurura. Bakristu bavandimwe, ubuhamya bwinshi bwaratanzwe kuri icyo gitangaza ariko ubw'ingenzi bwagize ireme n'igisobanuro gihamye kandi cy'ingirakamaro ni ubwa Papa Eugene wa kane ubwo ku itariki ya 30 Werurwe 1442 yasohoye urwandiko ruhamya iby'icyo gitangaza
yifashishije ubuhamya bw'abakristo ndetse n'ubw'abahanga mu mateka bo hambere. Aha twavuga nk'inyandiko ya Gerardo Camblance yo mu mwaka w'1997, akaba ari nayo nyandiko ikuze kurusha izindi zose zibara inkuru y'iby'icyo gitangaza, ndetse ikaba ishyinguye mu nzu y'ibitabo bibliotheque yitwa Lambertiana, iherereye i Canterbury. Mu bihe bya vuba, umuhanga mu mateka Antonio Sammartin aherutse gukomoza kuri iyo nyandiko ya Gerardo, maze ayivugaho mu nyandiko ye yise Gemma Ecclesiastica. Inyandiko yindi tubona ni iya Kardinali Migliorati tase Migliorati yo ku itariki ya 6 Werurwe 1404, ihamya ko uzasura wese iyo kiliziya yabereyemo icyo gitangaza, ndetse akanaha icyubahiro ayo maraso y'agatangaza azaharongera indulgensiya zishyitse. Abandimwe, byongeye kandi kugeza magingo aya tariki ya 28 buri kwezi muri bazilika yeguriwe abogeza butumwa b'amaraso matagatifu missionnaire d'Itre précieux bashinzwe na mutagatifu Gaspari wa Bufaro, bagira ishengero ritagatifu ry'Ukaristiya bibuka iby'icyo gitangaza. Naho buri mwaka iyo hitegurwa umunsi mukuru w'isakaramentu ritagatifu, ahimbarizwa amasengesho aherekeza ijoro n'umunsi yitwa Quarantaine, akaba ari amasengesho adasanzwe y'umwihariko akorwa amanywa n'ijoro mbere y'umunsi mukuru w'isakaramentu ritagatifu. Mu mwaka rero w'1971 nibwo hizihijwe imyaka 80 icyo gitangaza kibaye. Ni ukuvuga yuko ubu ngubu hashize imyaka 851 icyo gitangaza kibaye. Mu by'ukuri icyo gitangaza cyabaye, tubyibuke neza, ubwo Padre Pierre de Verone yamanyuraga umugati maze akabona isoko y'amaraso adudubiza atumbagira ajya ku gisenge gito cyari hejuru ya ritari yari ari guturiraho nyine igitambo cy'Ukaristiya. Fratri Juvenal, arakoze cyane kutubwira icyo gitangaza cy'Ukaristiya cyabereye i Ferrari mu gihugu cy'Ubutaliyani. Aho mu gihugu cy'Ubutaliyani hari n'ibindi bitangaza by'Ukaristiya byahabereye, ariko ntabwo twabivuga ngo tubirangize. Igihe dufite ntabwo kibitwemerera. Ndabizi iyo tuvuze bijyanye n'ibitangaza, abantu benshi barushaho gutega amatwi no kugira amatsiko. Ndibuka umwaka ushize ndi muri stage, mu seminari nto ya Nkumba. Iyo nabaga nkomoje ku bitangaza by'Ukaristiya, ndi kuganira n'abaseminari bato, nabonaga bagize amatsiko badashaka kondekeraho. Byashoboka yuko hari n'abakristo bateze amatwi Radio Maria Rwanda, batifuza yuko twasoza twakomeza tukababwira n'ibindi, dore yuko ibyo bitangaza by'Ukaristiya birenga 130 kandi buri gitangaza gifite umwihariko wacyo. Ntabwo ariko twabivuga ngo tubirangize, igihe dufite ni gitoya cyane. Icyakora hari ikindi gitangaza cy'Ukaristiya ngira ngo mbabwire mbere yuko mpijambo nyakubahwa diakoni akadufasha gusoza iki kiganiro. Mu mwaka w'1330 mu gihugu cy'Ubutaliyani ahantu hitwa Ikashia, hari umukristo wari urwaye, hanyuma asaba ko bamugemurira Ukaristiya ntagatifu. Babimenyesheje umusaseridoti, hanyuma umusaseridoti yihutira gukora ubwo butumwa yagombaga gusohoza, ariko ntiyabukora neza. Kubera yuko yafashe Ukaristiya ayishyira mu gitabo,
ubusanzwe hari amabwiriza abigenga. Teganya yuko ubundi ukaristiya ugiye kugemurira umurwayi uyishyira mu gakoresho kitwa kistode, kaba katari kuboneka ukaba wakifashisha imperezo y'ukaristiya siboire, bitashoboka ukifashisha korporale ukaristiya ukayishyira muri korporale. Ubwo ni uburyo butatu bushoboka umugabuzi ukaristiya umusaseridoti cyangwa se umugabuzi w'ingoboka yakifashisha igihe agemuriye umurwayi ukaristiya. Nk'uko mubyumvise, uwo musaseridoti ntabwo ariko yabigenje, ahubwo yafashe ukaristiya ayishyira mu gitabo hanyuma aragenda agemurira ukaristiya umurwayi wari wabisabye. Ageze ku murwayi abumbura igitabo yari yashyizemo ukaristiya, icyo gitabo cyitwa breviaire, ni igitabo cy'amasengesho abihaye Imana batura Imana uko amasaha y'umunsi agenda asimburana. Padiri rero yabumbuye igitabo agira ngo akuremo ukaristiya hanyuma ayihe umurwayi wari ukeneye Yezu Kristo. Ku buryo butunguranye kandi buteye ubwoba, padiri yasanze ukaristiya yahindutse amaraso kandi n'amaraso yafatanye kuri za paje, bango paje yo hasi na paje yo hejuru. Byamuteye ubwoba cyane, biranamutungura cyane kubona ukaristiya nk'uko tuyizi ibisa n'umweru imeze nk'igisa n'umugati, inatari umugati ariko isa nk'umugati w'umweru, yahindutse amaraso, amaraso yafatanye hagati mu gitabo. Byari biteye ubwoba, kandi namwe bibabayeho cyangwa ugezeho byabereye ni igitangaza, ariko biteye n'ubwoba ku rundi ruhande. Ntabwo ndi bukomeze ngo mbabwire uko byagenze n'ibyakurikiyeho, mbateye amatsiko, ariko icyo nababwira ni uko izo mpapuro ebyiri zakoze ku mubiri wa Yezu Kristu, zakoze ku ukaristiya yaje guhinduka amaraso agafatana hagati yazo zombi, izo mpapuro na n'ubu ziracyahari aho mu gihugu cy'Ubutaliyani ikashia, ziracyahari. Ntabwo nagize amahirwe yo kugera aho byabereye ngo izo mpapuro nzibonere amaso ku yandi, ariko nabanye n'umusaseridoti umupadiri wambwiye ko yahigereye akibonera izo mpapuro zafasheho amaraso. Abazabona ubushobozi bazakorera urugendo rutagatifu aho ngaho mu gihugu cy'Ubutaliyani ikashia. Murakoze, reka mpe umwanya nyakubahwa diyakoni adufashe gusoza iki kiganiro. Ndabona afite n'ikindi ashaka kutubwira, ubanza nawe hari ibitangaza by'ukaristiya azi. Umwanya ni uwanyu nyakubahwa diyakoni. Bafaratiri bavandimwe, ndabashimiye iyo muntu wavuze ibitangaza by'ukaristiya abakozi hasi akanyibutsa ibuye. Ibi bitangaza twabonye ko byagizwemo uruhare mu bushakashatsi butandukanye bwakozwe n'intiti zo mu mashuri akomeye, ariko bakagaragaza ko muri ukaristiya harimo Yezu Kristu ubwe bwose. Nanjye ndi mu mwaka wo kwimenyereza ubutumwa, icyo twita stage canonique, aho nayikoreraga muri paruwasi yo muri diyosezi ya Ruhengeri. Sinzi niba ari igitangaza, ariko nanjye nabo niboneye neza ko Yezu Kristu akiza. Ubwo umukristu yararwaye amaguru ku buryo atashoboraga no kuva mu nzu ngo agere hanze. Mu butumwa nakoze namugirimuriye sakramenti y'ukaristiya, ubundi yajyaga kwivuza bamushyize kuri moto. Naragiye mugiye muri ukaristiya nk'uko imihango iteganyijwe. Nyuma yaho ndabwiza ukuri ko umunsi wakurikiyeho
yari ijyanye ibitangaza by'Ukarisitiya. Rero ntabwo ari ngombwa kwishakira kure Yezu Kristu, ifunguro n'inshuti tubana, aradukiza, araturemarema umunsi ku wundi. Kristu bavandimwe, nshuti za Radio Maria Rwanda, ikiganiro twabagezagaho kigeze ku musozo. Tubibutse ko iki cyari igice cya kabiri cyaje gikurikira igice cya mbere cy'ikiganiro twabagejejeho ubushize. Muri icyo gice cya mbere twabonye ko Ukarisitiya duhabwa mu misa mu gihe cyo guhazwa ari sakramento ririmo Yezu Kristu ubwe rwose n'umubiri we n'amaraso ye, mu bimenyetso by'umugati na divayi, akatubera icyarimwe igitambo, ifunguro n'inshuti tubana. Mu gice cya kabiri twabagejejeho uyu munsi, twabonye ibyiza dukesha guhabwa Ukarisitiya ndetse na bimwe mu bitangaza by'Ukarisitiya byabayeho, byadufashije kurushaho kumenya no kwemera ko Ukarisitiya ari umubiri wa Yezu Kristu kandi ko muri yo arimo rwose. Ukarisitiya rero igomba guhabwa icyubahiro n'agaciro biyikwiye ku buryo buhebuje kandi ntagereranywa, kuko ari Nyagasani Yezu Kristu ubwe. Nk'uko Kiliziya idahwema kubitwibutsa, Yezu Kristu aba ari we ubwe mu bimenyetso by'umugati na divayi uhereye igihe cya konsekarasiyo, kandi akomeza kuba ari wewe rwose mu gihe cyose ibyo bimenyetso bikiriho. Yezu Kristu aba ari we wese muri buri kimwe muri ibyo bimenyetso no muri buri gace kose kakigize, ku buryo no kumanyura igisa n'umugati bitagabanya kamere ya Kristu ubarimo. Niyo mpamvu amategeko ya Kiliziya arengera cyane Ukarisitiya mu kuyirinda guteshwa agaciro. Nk'umuntu aramutse ajugunye Ukarisitiya ntagatifu cyangwa se akayikoresha ibigayitse, yaba yihishe, aba ahise yirahuriraho ako kanya igihano gikabije, niyo yaba abikoze nta wundi muntu umubona cyangwa ngo abimurege. Icyo gihano ni Papa wenyine ushobora kukimu bohoraho. Ibyo nibyo twita mu Gifaransa excommunication late sententie réservée au siège apostolique, ni ukuvuga nyine ko ari Papa ushobora gutanga imbabazi kuri icyo cyaha. Andi mahano afitanye isano no gutesha agaciro Ukarisitiya kandi nayo akaba akururira umuntu yakoze igihano gikabije, no guhinyura ku bushake kandi ku buryo bweruye Ukarisitiya ntagatifu, kuyirambika habonetse hose kandi hadakwiye, cyangwa se kuyiterera ku butaka. Niyo mpamvu ari ngombwa gukora ibishoboka byose ngo mu gihe ihaza rikirangira, umubiri n'amaraso bya Kristu byaba bisigaye bihazwe birangire, cyane cyane amaraso ya Kristu. Iyo Ukarisitiya zasigaye ari nyinshi ku buryo umusaseridoti n'abandi bafatanyije gutura igitambo batazihazwa ngo zishire, zo zihita zijyanwa ahawugenewe muri tabernakulo. Byongeye kandi kugira ngo umukristo ahabwe Ukarisitiya neza kandi mugirire akamaro, agomba kuba afite inema ntagatifuza, ni ukuvuga adafite icyaha gikomeye aticujije ngo agihererwe abusorusiyo. Agomba kandi kwigomwa ibyo kurya n'ibyo kunywa, usibye amazi n'imiti nibura mbere y'isaha imwe mbere yo guhabwa Yezu mu Ukarisitiya. Agomba kandi guhazwa yifitemo imigambi myiza, ni ukuvuga ko uwifuza guhazwa aba agamije kunga ubumwe na Kristu, ahabwa kugira ngo amushimishe ndetse anishimira. Igihe ahajwe aba
gomba kumva ko guhazwa bigamije kurushaho kujya mbere mu butungane. Nta muntu ugomba guhazwa ukaristiya kugira ngo abandi bamubone bamushime cyangwa kubera akamenyero gusa. Ibyo maze kubabwira tubisanga muri cya gitabo cya Padiri Gilbert Biziyaremye kitwa Ibyiza by'amasakaramentu, no mu gitabo kitwa Umugabuzi w'ingoboka ukaristiya cyanditswe na komisiyo ya liturujiya yo muri diyosezi ya Ruhengeri. Ibyo bitabo byombi byaradufashije cyane mu gutegura iki kiganiro. Dushimiye abasaseridoti babyanditse kandi bakaduha n'uburenganzira bwo kubyifashisha. Ukaristiya nk'uko Padiri Mutabazi Denis mu majwi ndetse no mu manota ya Padiri Bahati Martine avuga ati: amazimano n'ay'urukundo ngushimira ko wanyihaye, amaraso yawe umucunguzi nankize nkire nkize Yesu bwiza bwahebuje. Ni hano rero dusoreje ikiganiro twabagezagaho. Mwakoze kudutega amatwi. Roho Mutagatifu uyobora Kiliziya nayobore n'abagize Kiliziya kugira ngo Ukaristiya ikomeze ihabwe agaciro kandi yubahwe na bose ndetse n'igihe cyose. Murakoze, mukomeze kugira ibihe byiza.